Waretse nkakubaza, Karauti, ni utuntu tubiri ndi bukubaze twonyine, ni utubazo tubiri. Yego. Ikibazo cya mbere, Jay Squeezer wa Mipango, ko wiyita umwami w'abagore ukaba nta n'umwana n'umwe barakubeshyera, ko wiyita umwami w'abagore kandi tukaba tuzi ko nta n'umwana barakubeshyera, ngo uri umwami w'abagore? Buriya kubyara ni umugisha, niko Bibiliya bivuga, ariko kurera bikaba inshingano. Ni ukuvuga ngo ngewe umugisha nshobora kuba ntarawugira, ariko se abandi inshingano zo barazuzuza? Ntabwo. None ikindi kibazo, ujya utubwira ngo uzi gukora udusiporo, ngo ibintu by'amasiporo urabizi, badufate kamera duhane siporo. Gusa icyo ni ikibazo. Turebe. Mushaka kugenda mu irushanwa? Ahubwo ni irushanwa mujemo. Ese basi Ubuze ibibazo bibiri. Basi dukora agasiporo kamwe mu dusiporo twose uzi. Siporo ya saa sita. Ariko uzi ko shoferi yateye imbere mwa.